Twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu kuri Rwagakoco Live TV, mwese mutwereka ko mudukurikiye, ni ukuri turabifuriza umugisha. Uyu munsi twabahitiyemo kubagezaho amabanga 30 y'ubuzima bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, urugamba rwa RPA n'ingoma ya RPF Inkotanyi, nk'uko yabishuriye umwanditsi Stephen Kenzel akabyandikamo igitabo yise A Thousand Hills, Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamed It. Iki gitabo kirimo amabanga menshi utaruzi ku buryo kuyamenya biteye amatsiko menshi. Birumvikana ko hari ukwivuga ibigwi kwa Paul Kagame. Reka tutabatsindiye duhere ku ibanga rya mbere nk'uko yabibwiye umwanditsi w'iki gitabo. Nk'uko tubisoma muri iki gitabo cyanditswe n'uyu mugabo Kenzel, ibanga rya mbere. Amateka ya Paul Kagame atangira tariki ya 6 Ugushyingo mu 1959, ubwo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yamenyaga ko ubuzima bw'umuryango w'iwabo wari mu kaga, akaboherereza imodoka ye ngo ijye kubakura aho bari batuye Itambwe muri Gitarama, ikabazana ibwami Nyanza. Ubwo hari hashize iminsi 3 hatangiye ubwicanyi kuri uwo munsi, bari batewe n'amagana y'abahutu bitwaje ibyuma, imihoro, amacumu n'ibindi. Iyi modoka ikiri mu nzira, iki gitero cyamenye ko ari imodoka y'ibwami ije guhungisha umuryango w'iwabo wa Paul Kagame. Cyane ko imodoka zari zikiri nkeya icyo gihe, igitero cyahise cyihutira gutanga iyo modoka, ariko ntibyakunda. Baje kuhagera umushoferi yamaze kujyana uwo muryango wose. Paul Kagame, bashiki be n'abavandimwe n'ababyeyi be babarokotse ubwicanyi batyo. Paul Kagame, bashiki be n'abavandimwe be barokotse ubwicanyi batyo. Nyuma y'ibyumweru 8 gusa barahi ibwami Nyanza, nyina wa His Excellency Asteria yaje gufata icyemezo cyo gusubira mu rugo Itambwe kuko ubwicanyi bwasaga naho bwahosheje. Nyuma y'amezi 6 gusa batashye, hongeye kuba ubwicanyi, bongera gutera iwabo wa His Excellency, bongera guhungira ibwami. Ariko kuri iyi nshuro nyina wa His Excellency yari yamaze gufata umwanzuro wo guhunga, bityo ahungira mu majyaruguru y'u Rwanda hafi y'umupaka wa Uganda muri bene wabo. Bene wabo bari batuye hariya mu majyaruguru. Se wa His Excellency Deogratias wari umaze iminsi atariwe aha mu majyaruguru niho yaje gusanga urugo rwe, nawe mu buryo bwihuse yemeza ko bagomba kwambuka bagahungira Uganda. Bambukanye ibikapu bike birimo imyenda y'abana. Ibanga rya kabiri, bakimara kwambuka umupaka, ubuyobozi bwa Uganda bwaje kubafata bubatwara hitaruye umupaka w'u Rwanda. Aha Uganda baje kwisanga mu zindi mpunzi zibarirwa mu bihumbi 10 birenga. Buri nyuma y'icyumweru cyangwa 2 babahaga iposho rigizwe n'ibishyimbo, n'ifu n'indi minsi byabasabaga kwishakira imibereho. Bene wabo basigaye mu Rwanda baje kubafasha gutwara bashiki ba His Excellency 2 bakabajyana i Burayi. His Excellency uko ababyeyi bari Bene wabo basigaye mu Rwanda baje kubafasha gutwara abashiki ba His Excellency bakabajyana i Burayi. His Excellency uko ababyeyi bari babasigaranye ari 4, abakobwa 2 n'abahungu 2, babafashaga kuvoma no gushaka inkwi. Ibanga rya gatatu, aho batuye bwa mbere mu nkambi y'impunzi muri district ya Ankole, Paul Kagame yaje kuhamenyanira n'umwana witwaga Fred Gisa Rwigema, kugeza ubwo baje kwimukira muri district ya Toro. Abantu benshi bakekaga ko bavukana kubera ukuntu batatandukanaga. Aho umwe yabaga kenshi niho n'undi yabagari. Kimwe mu bintu bakundaga icyo gihe no kumva inkuru z'urugamba rw'inyenzi n'andi mateka, kuko kenshi bakundaga gusanga umwe mu basaza bari bararwanye intambara y'inyenzi babanagaho mu nkambi akababwira inkuru z'uko urugamba rw'inyenzi rwagenze. Kumva izi nkuru z'ibitero by'inyenzi zo muri 1960, akenshi buri wa gatandatu Kagame na Rwigema bajyaga mu rutoki bagakina bigana ibitero by'inyenzi bifashishije imitumba y'insina n'imbunda, cyane ko mubizi mu Rwanda abana benshi bakunda gukina iyi mikino. Nubwo bari inshuti magara mu bwana bwabo, Kagame na Rwigema bari bafite itandukaniro ritari ritoya. Dore uko uyu mwanditsi avuga ku rupapuro rwa 13 kuri iryo tandukaniro. Paul Kagame was highly intelligent but sullen and withdrawn, liable to explode and fight at any moment. He rarely smiled and projected such an air seriousness that even older people curbed their loudness and rough language when entered a room. Tugenekereje no kuvuga ko Paul Kagame mu bwana bwe yarazi ubwenge, atuje, ariko agaragara ko yagira amahana ashotowe. Yasekaga gake cyane kandi agaceceka cyane ku buryo byabangamiraga abantu bakuru.
Naho kuri Fred Rwigema uyu mwanditsi aragira ati Fred was exuberant and charismatic. His ready green and outgoing manner won him many friends. He was handsome, suave and seductive, and like his thin gangly friend, girls flocked around him and boys wanted to be like him. Tugenekereje bivuze ko Fred we yasabanaga na bose akarangwa n'ibinezaneza n'igikundiro ku buryo abakobwa bamukundaga cyane bakamwirukaho n'abasore bakumva bifuje kugira igikundiro nk'icye. Ibanga rya kane nk'uko tubisoma muri iki gitabo, abana bose b'impunzi z'abanyarwanda zigaga mu nkambi. Paul Kagame yaje kugaragaza umurava mu myigire bituma ageze mu wa gatatu aza kwemererwa kwiga mu ishuri ryiza rya Rwengoro Primary School ryari ku kilometero 1.5 uvuye mu nkambi aho yari atuye. Yarangije afite amanota ya mbere mu karere yari atuyemo. Ibi ntibyari byoroshye kuko abana bose b'abanyarwanda boherezwaga ku ishuri kugira ngo bige bashyizeho umwete bazabashe gucyura ababyeyi babo i Rwanda. Ayo manota meza yabonye yamufashije guhabwa ishuri muri rimwe mu mashuri meza yisumbuye yo muri Uganda ari ryo Ntare School. Gusa amaze kugera muri primaire yaje gutangaza abantu kuko ataragishishikajwe cyane no kwiga. Ku myaka 15 yaje gupfusha papa we mu mashuri. Umwe mu biganye nawe yatangarije uyu mwanditsi ko Paul Kagame yabanzaga gutekereza cyane ku bintu mbere y'uko agira icyo akora. Mu mwaka w'1976 undi muntu wari ingirakamaro cyane mu buzima bwe, inshuti ye magara Fred Gisa Rwigema, yaje kuburirwa irengero. Ubushake buke bwo kwiga byatumye ahagarikwa mu ishuri, biba ngombwa ko ajya kurangiriza amashuri ye kuri Old Kampala Secondary School. Aha byari bimaze kugaragarira benshi ko ari indwanyi kandi yiteguye kurwanya umuntu wese wagaragaza ko adakunda abanyarwanda. Dore uko yabibwiye Stephen Kenzel ku rupapuro rwa 15. I started feeling in my thinking and all being very rebellious and wanted to rebel against everything in life. I felt some kinds of undefined anger. There was something I want to overcome, but I did not know what it was. Tugenekereje aragira ati numvaga mu bitekerezo byanjye no muri nge nigometse, numvaga nagumukiye buri kintu, niyumvaga umujinya ntabasha gusobanura. Hari ikintu numvaga nshaka kugeraho ariko ntazi mu by'ukuri cyari cyo. Ibanga rya gatanu, ukwezi kumwe nyuma yo kurangizanya amanota atamushimishije amashuri yisumbuye, Paul Kagame yigiriye inama yo gusubira mu ishuri kugira ngo agerageze ashaka uko yabona amanota meza kuko byasabaga amafaranga. Yagiye Kampala gushaka mwene wabo wabagayo kugira ngo amugezeho icyo kibazo. Uwo nyirasenge ntacyo yamumariye, arataha. Yaje kumenya ko hari undi mwene wabo wafashaga abanyarwanda kubona buruse yo kwiga mu Busuwisi, Switzerland. Ajya kumusaba ko nawe yamufasha akabona iyo buruse. Uyu nawe ntacyo yaje kumumarira kuko yaje kohereza y'abandi bana batatu. Paul Kagame arasigara. Paul Kagame yabibwiye uyu mwanditsi muri aya magambo: yohereje y'abandi bana batatu kujya kwiga ntabwo ari uko bayandushaga amanota meza, ahubwo nuko ari bo yiyumvagamo. Birashoboka ko iyo nza gukomeza kumutitiriza no kumuhatiriza nanjye yari kumfasha nkagenda. Muri kamere yanjye sinkunda gutitiriza no guhatiriza. Uburyo bwa gatatu bwaje kumushishikaza ni itangazo rya East African Airlines ryo mu mwaka w'1977 ryashakaga abapilote bashya 10. Mu basabye iyo myanya barenga 100, Paul Kagame yaje gutsinda ikizamini bahawe, aboneka muri aba 10 bari bakenewe. Nabyo ntibyamuhiriye kuko umuyobozi w'icyo kigo yaje kumusohora nyuma yo kumwitegereza agasanga ni umunyarwanda, amubuza kubona uwo mwanya yari yatsindiye no kuba umupilote utwara indege. Amaze kuzuza imyaka 20 mu buryo butoroshye yaje gutega tagisi aza mu Rwanda i Kigali ari kumwe n'umwe muri bene wabo wari uvuye kwiga muri Slovakia. Urugendo ntirwabaye rwiza kuko rwaje kubaviramo gufungwa igihe kirenze umwaka mu Rwanda. Amaze kurekurwa yatangiye gutembera muri Kigali yari mu nkuru. Nkuko yabitangarije, uyu mwanditsi yakundaga gutemberera muri hoteli Kiyovu akicara wenyine akanywa fanta. Aha muri hoteli Kiyovu hakundaga kunywera abayobozi, abanyepolitike n'abapolisi, bityo byatumaga hamenyera amakuru bitewe n'ibiganiro byabo bahanyweraga. Kuri iyi nshuro ya mbere yahamaze ibyumweru 6.
Nyuma y'umwaka yaje kongera kugaruka mu Rwanda, kuri iyi nshuro yageze mu biturage nibwo yatangiye kugira igitekerezo cyo gutaha mu Rwanda ndetse atangira kukiganiriza bagenzi be b'impunzi banibaza icyo bakora kugira ngo bacyure ababyeyi babo. Mu gihe yari akibaza byinshi ku cyakorwa kugira ngo bave mu buhunzi, yaje kumva inkuru nziza. Iyo nkuru yamumenyeshaga ko Fred Rwigema akiriho kandi ko yamushakaga ko amusanga Fort Portal. Atazuyaje Paul Kagame yamusanzeyo amubwira ko abantu ba Yoweri Museveni aribo baje kumusaba ko bafatanya urugamba rwo guhirika umunyagitugu Idi Amin Dada. Uku kongera guhura kwabo Paul Kagame yabibwiye uyu mwanditsi ati, guhura kwacu kwaranzwe n'ibyishimo umuntu atabona uko asobanura. Sinzi mu by'ukuri uko nabisobanura, gusa byari bishyushye, byari ibintu byihariye, nta n'umwe muri twembi yabitekerezaga. Birashoboka ko Fred yumvaga azasanga narapfuye, nanjye numvaga ntazongera kubona Fred. Byari ibintu bishishikaje cyane. Twamaze igihe kinini turi kumwe tuganira byinshi bitandukanye, tunararana mu cyumba kimwe. Twari dufite byinshi byo kuganira. Paul Kagame yaje kujyanwa mu mahugurwa ya gisirikare muri Tanzania, ayamaramo umwaka urenga. Ibanga rya gatandatu, tariki ya 6 Gashyantare mu 1981, nyuma ya saa sita z'ijoro, ingabo za Yoweri Museveni zagabye igitero cyabo cya mbere ku mujyi wa Kabamba. Iki gitero cyari kigizwe n'abasirikare 27 bafite imbunda na 14 badafite ibirwanisho, bose uko ari 41, harimo abanyarwanda 2 bonyine, aribo Paul Kagame na Fred Rwigema. Iki gitero cyatumye babasha kubohoza bimwe mu bikoresho bya gisirikare bari bakeneye. Ijoro ryakurikiyeho bateye ikigo cya gipolisi, babasha kwigarurira ububiko bw'intwaro zigendanwa. Ibyo bitero ni nako byakomeje mu byumweru 8 byakurikiyeho. Muri iyi ntambara niho yaje kugaragaza ko ashobora gukora akazi neza cyane k'iperereza, intelligence work. Aza kubifashwamo nuko yaracecetse, adakunda kuvuga menshi, ariko agira amatsiko, agashishoza, azi no gusesengura. Ntibyamutwaye igihe kinini, Museveni yarabimukundiye ndetse amushinga kuyobora urwego rw'iperereza, intelligence. Paul Kagame yabwiye umwanditsi Stephen Kenzeri nk'uko bigaragara ku rupapuro rwa 45 ati, aka kazi kansaba kugenda ibirometero byinshi. Rimwe na rimwe noherezwaga mu birometero birenga 200 ngiye gushaka abantu bo kudufasha, cyangwa ngiye gushaka ahantu heza hari ishyamba ingabo zishobora kwihishamo. Nagombaga kubanza kwiga neza aho hantu, nkamenya niba tuzahabona amazi ahagije, tukahabona ubwihisho, cyangwa se niba abantu baho bashobora kutuyoboka. Nashoboraga kuhamara iminsi, ibyumweru cyangwa amezi, ndi jyenyine cyangwa mperekejwe n'abasirikare bake. Muri ako kazi twahuriragamo n'ibintu byinshi cyane. Hari nk'igihe twashoboraga kuba turi nko mu birometero 300 y'aho dukambitse, tukazamenya ko hari ingabo ziri muri unit runaka zasubiranyemo cyangwa se zihanganye n'umwanzi. Nahitaga noherezwayo ngo njye kureba uko byifashe, mbashe no gusubiza ibintu ku murongo. Hari n'igihe twagendaga mu mihana bukadukeraho tutaragera ahantu hacu ho kwihisha. Twahuraga n'abantu bakadutahura, bagatangira kutuvugiriza induru. Twarabafataga tukabatera ubwoba ko nibakomeza kutuvugiriza induru dushobora kubica. Twarabashoreraga urugendo rurenze amasaha 2, twageraho dushobora kubona ubwihisho, tukabirukana ngo batahe. Baje gufata Kampala tariki ya 26 Mutarama 1986, bamaze kugira ingabo 15,000. Muri izi ngabo 500 bari abanyarwanda. Mu 1979 abanyarwanda bari barashinze igisa n'ishyaka bise Rwandan Refugee Welfare Foundation, iyi RWF niyo baje guhinduramo RANU mu mwaka w'1980. Mu Kuboza mu 1987 mu nama yabereye i Kampala, RANU baje kuyihindura izina iba RPF Inkotanyi. Kuwa 10 Kamena 1989 yashinze urugo na Jeannette. Mu gihe yari muri gahunda z'ubukwe, yatangiye kubona za raporo zimumenyesha ko President Museveni arimo tegura kumwohereza mu mahugurwa ya gisirikare muri Nigeria. Fred Rwigema nawe yaje kumenya ko nawe Museveni ategura kumwohereza muri Amerika mu mahugurwa. Ikigoroba kimwe Fred yagiye kureba Kagame we mu biganiro bagiranye. Paul Kagame yasabye Fred Rwigema, wari umuyobozi wa RPF icyo gihe, ko yasaba Museveni kutamwohereza mu mahugurwa. Yamubwiye ati, durugiye muri Amerika, nanjye noherejwe na Nigeria, abandi ba ofisiye nabo baroherezwa mu Burusiya. Urabona ibi ntacyo bigamije? Basoza ikiganiro,
aramubwira ati Fred ntugomba kwemera kugenda kuko nk'umuyobozi wa RPF ntugomba kwemera kugenda kuko RPF igomba gukomeza kandi igakomera. Ugomba kubwira Museveni ko urushye kubera akazi kenshi ko kuva Tanzania na hano mu gihugu kandi ko ukeneye umwanya wo kuruhuka no kwita ku muryango wawe. Natabyumva uzahatirize. Umunsi wakurikiyeho Fred Rwigema yagiye kureba Museveni amusaba ko atajya mu mahugurwa hanze y'igihugu, ariko Museveni yaramwangiye. Batandukanye Fred amusabye kongera kubitekerezaho. Umunsi wakurikiyeho Museveni yohereje abantu kujya kureba Kagame bakamubwira ko agomba kwitegura kujya muri Amerika, aho Fred yagombaga kujya mu mahugurwa. Akimara kubimenyeshwa yahise ajya kureba Fred we amubwira ko intumwa za Museveni zamubwiye. Nkuko yabibwiye umwanditsi Kagame yabwiye Fred ati niba wumva nanjye nakwanga kujyayo umbwire mbihagarike, ariko Fred yamubwiye ko abyanze nawe byatuma bakeka byinshi bikagira ingaruka nyinshi kuri RPF. Bumvikanye ko igihe cyose azumva bateye azahita agaruka akabasanga ku rugamba. Ageze muri US Army Command and Staff College Fort Leavenworth muri Kansas yasanze impapuro zose zanditse mu mazina ya Fred Rwigema, bityo byamusabye gusobanurira abayobozi b'icyo kigo ko Perezida Museveni yahinduye gahunda akohereza we. Ibanga rya karindwi, kuva tariki ya 1 Ukwakira mu 1990 saa 10 za mu gitondo, Fred Rwigema ayoboye abasirikari 2,000 hamwe n'abasivili 800 abakada bahise bagaba igitero cy'amateka i Kagitumba mu Rwanda. Iyi tariki bayihisemo bashingiye ko hari inama y'abana i New York kandi Museveni na Habyarimana bagombaga kuyitabira. Kwitabira iyi nama byasobanuraga ko Fred wari uyoboye ingabo zo mu majyaruguru ya Uganda kandi akaba yaratangaga raporo kuri Museveni ubwe. Kujyana ingabo byari kuba byoroshye kuko nta wundi muri Uganda washoboraga kumubaza aho izo ngabo zingana gutya zijyanye. Paul Kagame akimara kumva ko bateye yahise ajya kureba umuyobozi w'ishuri amubwira ko ahagaritse amahugurwa kandi agiye guhita ataha Uganda. Uyu muyobozi ntiyigeze abyumva kuko iri shuri rya gisirikare abantu bifuzaga kuryigamo bayi benshi kandi nta na rimwe yari yarabonye umuntu usezera atarangije amasomo. Paul Kagame yahise atangira kwitegura kuza ku rugamba gufasha bagenzi be, atangira gutirura ibikoresho by'ishuri yari yarahawe. Ku munsi wakurikiyeho Paul Kagame yatangiye kumva hari ikintu kidasanzwe ashingiye ku makuru yarimo kumva aturutse Uganda. Yabibwiye uyu mwanditsi muri aya magambo ku rupapuro rwa 66: nkurikije amakuru nabonaga natangiye kumva hari ikintu kidasanzwe cyabaye. Sinari nyumva Fred. Ku munsi wa 3 cyangwa wa 7 nahise mpamagara umuntu Uganda mubaza niba aheruka kuvugana nawe. Nabwe Fred Rwigema numvaga mfite ibiciro bitari byiza, numvaga hari ikintu kitari cyiza cyabaye. Nahise mutuma kujya ku rugamba mu Rwanda kureba Fred, akamubwira ko nifuza kuvugana nawe kuri phone, niba kandi bidashoboka ko tuvugana uze kumbwira ko uwamwiboneye ubwawe. Nyuma y'amasaha 28 nahamagaye iyo ntumwa, ariko umufasha wambwira ko ataragaruka. Naje kuvugana n'iyo ntumwa imenyesha ko Fred yitabye Imana. Namubajije ikishe Fred, ambwira ko bigoye gusobanura. Umufasha wanjye yabonye nahindutse mbaza ikibaye, umusubiza ko ntacyo. Nanze kumubwira ko Fred yapfuye kubera impamvu zikurikira. Nabonye gusakaza iyo nkuru byari gutera ingaruka mbi. Ikindi, umufasha wanjye yari kumva ko ubwo Fred yapfuye nanjye ngiye ku rugamba nta kindi kintegereje. Iyo nkuru yaranshegeshe cyane. Reka ducumbikira iki gice rero, murabizi ko inkuru zacu nakagaruka. Tubararikire ko ubutaha tuzabagezaho inkuru cyangwa se amateka y'intwari yacu Fred Gisa Rwigema watabarutse ku itariki ya 2 Nyakanga mu mwaka w'1990. Afite amateka maremare, amateka y'urugamba, amateka y'ubuzima bwa gihunzi. Turabakunda cyane. Rero ibiganiro byacu nakagaruka. Icyo tubasaba gusa mwe mukurikira Rwagakoco Live TV, mukore subscribe, like, share ndetse na comment. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.